Fresh kinywanyi we, wari waryamye ute se we noneho ra? Neza mwana. Shingiye igihe ibitotsi byambanye nabi, wallahi nagize inzozi mbi. Warose iki se? Narose nabaye ingabo y'igihugu, ariko basanze mfite ikirombo bahita banga kunjyana rwose. Narose sister yankatiye mwana. Musisi yagukatiye se? Ego n'ubundi se ko bucket ari utuntu twawe we nsanzwe nkumenyereye. Ubwo nyine nawe sinabigira gute? Eh? Nabigira gute? Nyine ubwo nta kundi, uzajya wihangana, bucket zo ni utuntu uba umenyereye. Ariko basha, iyo mubyutse mutunura inzara mwicara aho ngaho, ntabwo muri burya muyobe imirimo iri aha ngaha, mwanjiji, mujye mu kazi se. Ese wa mugani Bob we, mwagiye mubyuka mukora imirimo aho kubyuka mutaza agahanga ku zuba ushyira ikamba cyaba? Aka barakubeshye wowe. Wowe ujye ubyuka ubikora. Nta kibazo nyine, mwamwerekana ibyo nyine tuba twabibonye. Mumbabare mujye mubyuka mukora imirimo aho kubyuka mutaza agahanga ku zuba, ntabwo ari byiza. Ubwo se wajya ubyuka ubikora ko ari wowe ubishoboye? Ngende imbwa, umva, nagukubita n'imbwa yakubwaguye bikayirenga, nakitera nk'umutubu nkagutobora iyo nda. Ubona ubyuka uri imbwa, niba uri Ariko imbwa imbwa ni nde? Sinza kukubona urara Imbwa ni imbwa. nde? Ah, ntamurara wasanya na y'imbwa we, jya kumuko twari kumwe, aho kugira ngo sindane nawe nakwirukana. Ubwo uri imbwa nyine. Ntari bisha, tuzabibona. Kuri tama. Ariko nyaboneka data, umbabarire, buriya ntari nshatse kuvuga ngo niba umwana ari imbwa, ubwo nyine ubwo na se ni imbwa, ariko umbabarire, ntabimenye imbwa namenye iyo ariyo data rwose, data buje, umbabarire rwose. Kuri tama. Umbabarire aho ngaho rwose. Uri tama. Oriya, fata isafuriya ufate n'ibyo guteka, ndabizi nagufatiranye iwacu. Rwose nabimenye, njyewe ntabwo mari, hari aho nigiye. Yendaje. Nanjye ndaje kabisa. Nanjye ntabwo nakikoze wiko nanane ku makuberi rwose, ibyo byo mubimenye. Gasatsi, wafata isafuriya se ugateka wowe? Ngiye gucira imvura bisanzara, abajura batumereye nabi pe. Barabiba iki se? Kabimfashemo, bimfashemo. Barabiba iki se? Mutagira ruriya rurimi ngo ni matora rwirukana, rwakwirukana abajura ubwo bagize gutwara. Run. N'abatangaza bazabyutse zirukana zabona ibyo bihenze ikaza zikarya ibi biryo biraryubivuze. Rero ubivuze aze niko rumvita nibwira abatabazi. Nimba gusa bavunyira rugusha umuheto wanjye n'urwirungi ntabwo mugabasha bagera mu rugamba rutakuvuga. Nijye nyamurasa amasasa amasatura akikanga turi kurasa umuriro ukaka ukaza byuma, ariko yabyutse ndumugusirira ikigwa. Ubwo kandi njye nagutangiye. Bwana ma, ureke kuduha buno bugari, umenye ko ejo nzafata mu kibina nzahaha. Okay, nta kibazo, ngaho ni muryo, ejo nzakugurira. Ariko ushaka ko muzana n'agapfukamunwa mwambaye. Gacengerezwa. Gacengereza iwanyu ibi hano waruje muri chambre cyangwa waruje mu kibini? Ibi hano waruje mu kibini, waruje muri chambre, mbere yo kuza witwaza udukingirizo. Twihanganire, turakambara. Mujye vuba mwambaye agapfukamunwa, muhite mujye kwicara vuba vuba. Ugize amahirwe wenda. N'udupfukamunwa tw'amarido mabi. To mujye kwicara mufate icyicaro hariya. Twazindutse. N'amarido mabi. N'ayajye we. Ariko sha, ko muzana mukubuka nk'inzoka n'udupfukamunwa mwambaye, ntabwo muzi gahunda ya leta. Udupfukamunwa. Wowe kusigara n'agapfukamunwa wambaye, mutajya kuzana agapfukamunwa. Ariko mana kanakumva. Dufashe igihombo mu Ako si mana, twe twirikumbi. Agapfukamunwa. Ni igihombo. Mujye kwicara ntaho abashoboye. Dore. Mwongeye kwirirwa. Yego muyobozi. Turashima abantu batanze amafaranga yabo neza. Kibina cyacu cyitwaye neza, nubwo nyine habo tugaya abo bantu namwe murabazi. Ikibina cyacu rero cyagerageje kubona inyungu, nubwo harimo abadutengushye, abo ngabo nabo ntitwabura kubagaya. Hari abo turi bugabane amafaranga yacu, tukagabana n'imyenda yabo. Abantu ni Ubwo bande? se ni bande? Oya, mureke tuvugishe ukuri, iki ni ikibina cyacu, twese twifatanyije tujye dutanga, Oya, sibyo? bajye batanga. Uwo muntu wo turamushaka. Bajye batanga. Ariko se ko mbona witereye hejuru y'ibimwe bavuga ngo nguyemo ubusa n'ibombokana? Oya, wiza n'ibintu Cyangwa by'imigani ariko. uwikeka amabinga niyo uyarwaye nawe ko witereye hejuru. Nigeze nkuvuga, ndavuze ngo hari abo turi bugabane amafaranga, tukagabana n'imyenda yabo bafite. Imyenda yiba uzi ko uyifite ari imyenda yawe, turayigabana. Nigeze mvuga umuntu? Oya, tuvugishe ukuri, ibintu tubihishe. Oya, ntabwo tugomba Ibi bintu kubihisha tubihishe. rwose. Oya, ntabwo Uwo bishoboka muntu rwose. turamugaragaza hano imbere y'abandi Hari bose. abafite imyenda. Agomba kujya imbere. Hari abo turagabana. Mbase ceceka, banza wumve ikibazo cyanjye. Iki kibina ni ibintu twifatanye dutanga amafaranga, uwo muntu ninde? Ntabwo rwose Uwo muntu bishoboka. ni- Uwo muntu ntabwo twavuga. Uvuga ajye hanze, ajye hanze. Nyine giti mu jisho aragaragara. Umuntu wa mbere ashobora gufata nko mu 200,000. Uwa nyuma we turagabana n'imyenda ye utarishyuye. Byose sekreteri nabishire. Tugomba Turabitwara ibintu. Mwumve mutuze, tugomba kugabana imyenda ye kuko nta mafaranga afite uwa mbere. Ngenda narwana. Uwo muntu Uwo muntu arafatwa. Arafatwa. Uwo muntu turanamuca n'andi manda ari ku ruhande. Ariko uwo muntu katumusome izina, kambaza sekreteri amusome izina ideni afite. Namuvuge na Mutuze mwese, mutuje. Turanarwana. Twumvikane, uwo muntu ni Gasatsi rwose, ntawo Ye! ko yagujije mu kwa kane. Gasatsi se gute? Ni we. Uwa mbere. Yarishyuye. Mureke twumvikane, ibintu Ni bigende Gasatsi. gake. Dutuje twese, relax, twumvikane. Twumvikanye. Natwaye ubwo ngubwo. Twamwibutsa ko mu kwa kane yafashe umwenda ntayagarure. Mu kwa kane? Oya, ariko oyaha. Warayatwaye. Ntabwo ari Twari byo. duhari twese. Umwaka ugiye gushira utishyuye. Nasongeye Mutuze. kugabanya. Mutuze, mutuze. Ako gashati Twumvikane. ni keza cyane. Oya. Nanjye uturinete natwegukanye rwose. Umuntu ufitemo amafaranga menshi kubera tutabonye amafaranga bamwishyura, ntaba afite ako gashati, ni muwe mukuramo ako gashati. Jya hasi sha. Sanani sonete. Ariya madeni y'abandi sha. Njye nari nete nazegukanye. Mureke ibintu nyine tubigenza gake, si byo? Gake se kubera iki? Ibintu bigende gake nyine. Vanamo, vanamo. Ibintu bigende gake. Genda gake se iyo pantaro, iyo pantaro. Ibintu bigende gake ariko. Vanamo. Yehehe. Imbwa gusa, igisabo gusa. Mureke ibintu nyine tubijyane gake. Yazane. Oya, byaguze Amabya kutazayishyura. Oya, wenda tukamubabarira. Ingegera mbi gusa. Sohoka no mu kibina. Mureke nyine ibintu tubyumvikaneho, bigende gake, si byo? Bana, nibyo munkoze se? Wamaze. Ma, dore mu byo wagabanye n'imyenda yanjye irimo, nkorera icyo ushaka.